Blog Talk Radio. bakunzi baraditeme nongeye kubasuhuza kandi bahikaze mu biganiro byacu ni turashimye Jean Paul mu kiganiro igihe ni iki turi ku itariki ya 16 kwezi kwa gatatu mwaka 2021 ikiganiro cyacu cyo kuri mugoroba kiratangiye. shaka raditeme wumve raditeme ni radiyo yacu ni radiyo yanyu raditeme ihuriro ryacu abaharanira ibyiza by'abanyarwanda. Cherchez la raditeme, écoutez la raditeme. C'est notre radio, c'est votre radio. La raditeme, c'est le centre, la source, le moteur, la solution de tout ce qui veut le bien-être des Rwandais. Reka nongere mbahe ikaze bakunzi ba raditeme n'abakunzi b'ibiganiro byacu muri rusange, ariko by'umwihariko bakunzi b'ikiganiro igihe ni iki. Ni kwa kabiri rero nk'uko namaze kubabwira ku itariki ya 16 ukwezi kwa gatatu umwaka 2021, tukaba dufite amakuru menshi muri iki kiganiro, ariko ntari buze mbanze mbitegura yuko ntari buze kuyageraho cyangwa kuyavugaho yose kubera impamvu uri buze kubabwira mu kanya, ariko bimwe mu byo tutari buvugiye twakwifuje kuganiraho tuzagaruka mu biganiro byacu by'ubutaha, byabaye mu biganiro by'uyu munsi cyangwa se mu kiganiro igihe ni iki cy'ubutaha, ni uburyo covid mu Rwanda, imiti ya AstraZeneca mu Rwanda ikomeje gutangwa mu Rwanda, ndetse abaturage bakaba batazi ibyo bari babaha. Bamwe bakabavuga ko hari abantu benshi irimo guhitana ariko bitavugwa. Ibindi bihugu byayihagaritse ariko u Rwanda ntabwo ruragira icyo rubikoraho, ndetse Kongo yayihagaritse. Ahantu ikomeje gutanga ku bwinshi harimo Sudan n'u Rwanda. Iyo rero nzayigarukaho mu kiganiro cy'uyu munsi, ariko ntabwo ndi buyigarukeho ubu muri iki kiganiro, kandi ni inkuru nabacukumburiye, ni inkuru mutegerejwe cyangwa se mugomba kuzaza kumva uko leta y'u Rwanda yafashe uriya muti itabwiye abaturage, ntibabwire umuti bafata, none bakaba batangiye guhisha imibare y'abantu barimo gupfa. Mu bindi tutari bugarukeho cyane ni guverinoma, reshuffle government, uburyo mbese leta yavuguruwe. Umwe mu bantu batagarutse muri guverinoma tutazi impamvu, tutaramenya impamvu neza, ni Shyaka Anastase, akaba yari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu, akaba yasimbuwe na Jean Marie Vianney wari mubabarira izina rye rindi ntabwo sinzi impamvu ritarimo kuza, wari Gatabazi Jean Marie Vianney wari uri umuguverineri wa ntara y'Amajyaruguru. Uyu rero ntabwo we yavuye muri guverinoma, ahubwo yasimbuye Anastase Shyaka nawe Anastase wagaragaye nk'uri muri panike amaze kumenya ko atari muri guverinoma
guverinoma yanditse za tweet nako inshuro tweet imwe icamwe ibice bine kubera ko zari nyinshi amagambo y'amwanya menshi ashimira Kagame ashimira ukuntu ari intwari ashimira ukuntu ari umuyobozi winspiring abandi avuga ko byari amahirwe ataboneka atabaho kugira ngo abe muri guverinoma ya Kagame cyangwa ayoborwe na Kagame. Undi tutari buvuge ariko twakavuzeho ni Rurayi wagarutse muri guverinoma nyuma yaho yari yarezwe ibyaha yirwa abazwa none uyu munsi yongeye kugirirwa icyizere. Uwo rero ntabwo turi umugaruke uyu munsi ariko mwabyiboneye nta byinshi turibuze kuvuga ariko noneho mu kiganiro uyu munsi nabateguriye ndi kumwe na Masozera Etienne. Masozera rero Etienne akaba ari utari umushyitsi muri politike nako muri politike nyarwanda ndetse akaba ari afite experience muri politike y'u Rwanda by'umwihariko opposition akaba ari umuyobozi w'ishyaka Amahoro. Turibuze kumuha ikaze mu kanya uyu munsi rero turamufite mu kiganiro mu byo turi buganire harimo ingingo nyinshi turibuze kuganira harimo kwibuka harimo Rusesabagina Idamange ndetse n'ibindi. Ubwo rero nagize ngo mbanze mbatungure cyangwa se mba surprising kubera yuko nari nabateguje nta nubwo nabibabwiye ko turi kumwe muri kiganiro uyu munsi nkaba mushimira ko yigomwa akanya twaba turi kumwe muri aka kanya mbere ndetse yuko njya muri byinshi ndagira ngo mbanze numve ko mufite muri studio Masozera Etienne niba unyumva ndagira ngo nguhe ikaze muri kiganiro igihe niki ndetse akaba ari ubwa mbere tugufite cyangwa se tubanye nawe mu biganiro bya radiyo iteme muri rusange. Nkagira rero ngo mbonereho kugushimira ko wigomwa akanya ukaba wemeye kuduha aka kanya kugira ngo tuganire kuri bimwe mu bibazo twibaza. Masozera Etienne ikaze muri kiganiro kandi ndagusuhuje. Urakoze Jean Paul ndakumva neza nanjye uranyumva? Ndakumva neza cyane. Ndagushimiye ku ikaze umpaye kandi ndagushimira n'ubutumire wampaye. Hanyuma ndaramutsa abadukurikiye bose nkaramutsa n'abazumva iki kiganiro cyaramaze gutambuka. Urakoze Jean Paul. Ni wowe ukoze ndetse ndagira ngo tutajuyaje dutangire ikiganiro cyacu nk'uko nari maze kubivuga harimo byinshi turi buze kuganira ariko ndagira ngo mpere ku ingingo yo kwibuka cyane cyane ko tugeze mu gihe yenda reka nsubire inyuma gatoya ne guhera kuri iyo ngingo yo kwibuka ndaye kubaza mu kanya gatoya gakurikira ariko tugeze mu gihe jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda igiye kwibwa ku nshuro ya 27. Hari ibintu bimwe dukunze kwibaza iki gihe kigeze imvugo za politike nyinshi ziba ziruta igihe cyo kwibuka ubwacyo. Icyaha cyari cyo cyose haba ari crime ku isi hose cyane cyane ko mvuge crime zijyanye n'ubwicanyi. Iyo habaye crime muri sosiyete cyangwa se muri community mu baturanyi akenshi abantu barasurana abantu bashyira indabo kumva abantu barayagira abandi ndetse yewe nk'ahangaha mfashe urugero nk'abantu b'abakinnyi b'umupira yenda mbere ku rwa Kobe Bryant niwe nabonye ko bageraho n'ikibuga cyose kikuzura cyangwa se abantu bakakora ibishoboka byose indabo yewe n'igihe habaye no kurasana abantu bamwe batanazi n'abarashwa baribo baraza ugabona ko hashize ikintu cy'indabo ibintu byo gushyigikirana cyangwa se gufatana mugo cyangwa se bamwe bakavuga bati iki ni kirazira ntigikabe mu mateka cyangwa se mu bituranga nubwo bitabuza kubaho ariko hakabaho n'ako kantu k'ubumuntu cyangwa se kagaragaza ko abantu koko bamaganye icyo cyaha. Ndetse hari naho njya mbona nk'abantu baguye mu mpanuka abantu bamwe bagiye batya bagashyiraho indabo abandi bagashyiraho imisaraba. Ni ibintu ntekereza ko bitari bishyashya
ntabwo ari ku isi gusa no mu Rwanda naho nakuriye nanjye no muri Kongo ikintu cyo kuyagira cyangwa se gusura nayo habaye ikintu nk'icyo noneho habaye crime nk'izo zo ni ibintu bisanzwe ko abantu bashobora gufatana mu mugongo ariko noneho iyo bigeze ahangaha kuri igihe cyo kwibuka cyangwa se igihe cya jenoside nabigarutseho inshuro nyinshi usanga byo bitandukanye byarabaye ahubwo umwanya wo gukina yenda politike kubera impamvu nshobora kuza kugarukaho umwanya uri imbere nkagira ngo mbaze ahubwo niba namwe mubibona nk'ibi bintu nk'abanyapolitike ndetse nayo imaze kuvuga ishyaka uhagarariye cyangwa se ubereye umuyobozi w'ishyaka ry'amahoro People's Congress mwebwe mubona nk'ibyo namwe mubifata nk'ari ikibazo iki kibazo cyawe kiragoye ariko nta nubwo kigoye reka mpera aho urangirije ndumva twumvikana nanjye nuko mbibona ibyo watangiye uvuga uko bigenda hano nuko byagendaga n'ahandi no muri Kongo aho wakuriye n'izo zirangiro zose za Kobe Bryant nanjye ngiruka narabibonaga ntabwo ari uko byari bimeze iyo umuryango wapfushaga umuntu abantu baratabaraga bakanaza rwose mukamarana igihe ukabona ko baje kugufasha kurutsa umutima ariko ibyo byabaga ari igihe cy'amahoro igihe cy'ituze amateka yacu mashya Jean Paul inako ya vuba yabayemo ibintu byinshi abantu baricanye ku manywa y'ihangu ikintu cyari tabu ukabona abana b'abasore bafashe umusaza baramwishe doko urupfu rwabaye banalize muri iyi minsi ya vuba uretse n'urupfu ibintu byo gufata ku ngufu ibintu urabona ko aya mateka yacu ya vuba hari ikintu yatwaye ku bumuntu bwacu ni ikibazo ntabwo yatwaye icyo kintu cyonyine cyo kutegerana ngo dusurane dufatane mu mugongo nk'umuryango nyarwanda usanga yaratwaye na ya mvugo nziza ya mvugo imwe ikomeza abantu ibyo urabibona ku ngero zose uhereye hejuru ukamanuka hasi ibyo rero nyine niko bimeze izi ntambara z'urudaca ubwicanyi mu baturanyi bukorwa ku manywa y'ihangu haba ubwicanyi bukorwa haba mu bihe by'intambara n'iby'amahoro ibintu byose yewe ubuyobozi bwica bukanabyigamba gusenyera abantu ku mugaragaro sinzi uwarondora se yahagararira ibyo byose bigenda bigira ikintu bitwara ku bumuntu kuri wa mutima muntu twakagombye kugira noneho rero wari ukomeje no kuri iki gihe cyo kwibuka ndagira ngo icyo nkigarukeho by'umwihariko mbanza ariko ngusabe ko wongera ijwi nubwo bitandukutseho bamwe mu bari mu muhanda baravuga ko ijwi ryawe batariho bakumva neza birumvikana ko byaba bituruka ku mpamvu zitandukanye bambwire mbonye volume yari ntoya muri telefone bambwire niba banyumva ubwo baraza kunyandikira nibongera wongereho ijwi gusa ariko ubwo nishobora kuba ari niwe ikibazo cya telefone ugikemuye noneho rero kuri icyo ngicyo ndibaza ko utari bugitindeho ubwo uhereyeho unabyamagana ko ubundi bikirazira nibyo nabuhereyeho mvugaho iyo habaye crime ntabwo ari ngombwa ngo ibe jenoside icyaha icyo ari cyose nubwo yaba ari mara isanzwe abishwe n'impanuka bishwe n'ubwicanyi bw'ubugizi bwa nabi hagomba kuba ikintu cy'ibanze cyo gushaka kwerekana nyine uburyo twebwe nka sosiyete to behaving uburyo twitwara ni ikintu kibi cyane
abantu bashobora kubyumva muri ubu buryo bikagaragara yenda ntibifatwe nk'uko uburemere bifite na ntiba ari bwo bihabwa, ariko nizere ko mu bikwiriye guhinduka nibura icyo kintu nacyo gikwiriye guhinduka. aho natanze urugero rw'abanyamerika bashobora kujya gushyira n'indabo ku bantu batazi, noneho twebwe nabwo tukava iyo bigeze mu gihe cyo gufatana mu mugongo, intambara akaba aribwo zivuka, impaka zidasanzwe z'urudaca zikavuka. noneho ubwo wari uvuze ku kintu cyo kwibuka, reka noneho aho kugira ngo uhite ukora transition kijyaho nyikubazeho ko nanjye ngifiteho ikibazo nacyo ubwacyo, kugira ngo ibyo bitekerezo byawe yenda ubifatanye. nashaka kuvuga kuko ubu tugeze muri igice cya nako inshuro ya 27 twibuka, ariko nabyo ubwabyo nta tandukaniro bifite na biriya byo nakoje bwa mbere. ubundi kwibuka nabyo biba bizengurutswe na za controversies, cyangwa se sinzi mu magambo y'ikinyarwanda kutavugwa rumwe, kuho ku ruhande rumwe bikaba biterwa yenda nuko iyi ari teritwari FPR idashaka ko hagira undi muntu uyikoraho. ku rundi ruhande hakaba hari ukuvuga bavuga bati no, hari crime zakozwe na FPR ku buryo kubera ko zo zitahabwa cyangwa se zititabwaho n'ibindi byose ntacyo bivuze. Jewe ubwanjye by'umwihariko nubwo ntashaka kuvuga ibyanjye, ntabwo ntekereza nk'uko nabivuze ngitangira ko ibyo ni ibintu bibiri bigomba gutandukana. ntabwo ntekereza ko uwaba ari wo mwanya wabyo, ariko malheureusement cyangwa se unfortunately niko bigenda. nubwo uko akwanga FPR kungana kose, hari igihe gishobora kugera nyine tukavuga tuti tugire ikintu cya decency. noneho nkibaza ko kuri iki kintu cyo kwibuka namwe mufite ukuntu mubibona, nk'uko nabivuga ni inshuro ya 27 tugiye kongera kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. iki kibazo cyo kwibuka muri rusange, iyi politiki yo kwibuka, Masozera, wowe ubwawe ndetse n'ishyaka uyoboye, mwege muyibona mute iyo politiki yo kwibuka cyangwa se ikibazo cyo kwibuka? urakoze Jean Paul. ngewe ikibazo cyo kwibuka ni ikibazo, ubwo ngiye kubanza kuvuga ku giti cyanjye bihereye muri background zanjye. ni ikibazo nkurikirira hafi cyane ko yenda wowe urabizi, ariko abatwumva ntabwo babizi. Ngewe nakoze muribuka igihe muri za 1997-98. iyo wanyuze aho hantu uba ufite icyo utekereza wowe ku giti cyawe, uba ufite n'ibyo wabonye ku kibazo cyo kwibuka. ibyanjye rero reka mbishyire ku ruhande, reka mvuge ku ruhande rw'ishyaka Amahoro nayobotse, nkaza kuri bera umukomiseri, nkaza ubu akaba ari ryo rikuriye nka perezida waryo wa gatatu. iyi chapitre yo kwibuka, iki ni ikintu twatekerejeho kuva mu 2004. tugenda twandika ibintu, tugera ubwo tukinjiza, tugera n'ubwo dutekereza kwibuka n'ubumwe bw'abanyarwanda, tugera ubwo tubona, ubwo ndavuga ku rwego rw'amahoro, kugera ubwo tubona ko kwibuka ari sous chapitre muri chapitre ngari y'ubumwe bw'umuryango nyarwanda. mvuze ko ari sous chapitre, donc ariko muri chapitre ngari. mu ishyaka Amahoro rero twe twemera ko kwibuka abantu bawe bapfuye, baba bishwe cyangwa bazize urupfu rw'ikirago, ari inshingano z'abasigaye kugira ngo bubahirize ababa bigendeye. nkoresheje ijambo inshingano, ibyo ni ibintu bigomba bitakagombye mu bisanzwe, mu bihe bisanzwe, ni ibintu bitagombye gusabirwa uruhushya.
kwibuka ubwabyo ni n'umuti ufasha gusana imitima ku basigaye. Ni inshingano, ni uburenganzira, ni ibintu ukora utagomba gusabirwa uruhushya, ni umuti. Ahangaha urumva ko ngumye muri rusange, ariko noneho ninjiye iwacu ku bijyanye no kwibuka uko wavugaga kuba guherekejwe na controversy nyinshi, kwibuka gushingiye ku mateka yacu, amateka yaranzwe n'intambara, akarangwa na jenoside yakorewe abatutsi, akarangwa n'ubwicanyi bwabanjirije iyo jenoside, akarangwa ndetse n'ubwicanyi bwayiherekeje. Aho ngaho urumva deja ayo magambo ndiho nkoresha, ubwicanyi. Iyi rero iyi jenoside yakorewe abatutsi ni muri iyo context yinjiyemo. Jean Paul, iyo usubije amaso inyuma, aho wahera hariho hose mu mateka yacu, nushaka ujye ku Rucunshu, nubwo nzi ko jye nawe tutari duhari, ukaza muri za 59, ukajya mu mashuri muri za 72, ugakomeza ukajya kuri buriya bwicanyi bwibasiye cyane bari abapolitisiye b'Igitarama, nushaka ugeza Bwisige, habyaye ziriya za Nyacyonga, ugere kuri jenoside yakorewe abatutsi mu gihugu, ugeza Kibeho, Kongo, Abacengezi, yewe washaka ukagera n'uyu munsi. Ubwo bwicanyi byose kandi hose aho bibereye haba hari ikintu kimwe bihuje. Inyuma yabyo hari umunyapolitike. Noneho ikibitandukanya nacyo ni kimwe, ni uwicwa mu bihe runaka, nabyo bigenda bihindukana n'ibihe. Ndetse hari n'igihe mu mateka abicana ari ubwoko bumwe, wabibona ku Rucunshu, ukanabibona, ndavuga ubwicanyi burambuye, Rucunshu ukabibona no mu gihe cy'abapolitisiye b'Igitarama. Ni ukuvuga Rucunshu ushatse bavuga ko ari abatutsi bicaga abatutsi, biriya byo muri 75 na 76 byatangiye 73, ni abahutu ku bandi. Ibyo rero muri make yenda ntiyabura n'abankosora, ariko twe nuko tubibona. Ikibazo gikomeye rero kiri iwacu mu byo kwibuka, icya mbere gikomera dusanga inyuma y'ubwicanyi ari nawe ugaruka agashaka kugena uko abishwe abibukwa nuko n'igihe bibukwa. Jean Paul, yewe natangiye kumenya ubwenge, mbona imiryango imwe y'abatutsi mu Rwanda, iyo bajya kuvuga ibyo banyuzemo muri 59 babanza kureba hirya no hino bakongorerana. Ubwicanyi bagiriwe bwitwaga Muyaga, niryo zina ntiryakoreshwaga. 73 mu bintu bya reka nihute nze muri izi politiki abapolitisiye b'Abanyagitarama, ntabwo nigeze mbona imiryango ijya hamwe ngo hagire uyisura, ahubwo wasangaga umuryango bamara kwica umugabo, umugore bakamucira muri komine n'abana batoya, kure hahandi no gusohokayo asaba uruhushya. Hari n'abo basabaga rwose kugumayo rwose, gusohokayo ntuzaveyo. Ibyo ni ibintu twarabibonye muri za 72 mu mashuri. Hari abanyeshuri
hari nk'abantu hari nk'umuganga w'ishyurwa batwikishije amashara hari iki nubwo numvise hari ababihakana ko bitabayeho ariko abo bose ikintu cyagiye kiranga les victimes du moment kubera ko baba birimo ingoma ni ubwo burenganzira buke bwo kwibuka uko babyumva uko bibaruhura umutima cyangwa se no kubikora gito. Uyu munsi rero tugeze iby'uyu munsi iyo urebye ibijyanye na memoire mu Rwanda byafashwe nk'umutungo wihariye w'ingoma iganje none ubwo mwumve ko bikorwa uko peri bishaka. Ingorane zivukamo rero nuko byose bihindurwa politike. Rokeyoma ndashaka kuvuga rya tuze risa n'imitima ntirishobora kuboneka mu bihe nk'ibyo ntabwo bikunda. N'uwo munsi ubwawo usa nk'uhinduka nka défilé de mode mumbabarire mu magambo nkoresheje ariko ubona nta reme amagambo yose ahavugirwa ntabwo aba asa n'imitima ahubwo abayerekeza kuri politike y'ingoma iganje. Ibyo ngibyo ni kujya kubona ukabona nk'umuntu wari utaravuka muri 1994 wavutse nko mu 2000 ukabona mu cyunamo arahahamutse k'umuntu ahamurwa n'ibyamubayeho ku gihe runaka ahantu runaka. Umwana nk'uwo abahahamuwe n'iki niba atari amagambo mal placé muri icyo gihe cyangwa se abasanzwe yumva. Ugasanga rero muri icyo gihe cyari icya Rokeyoma ijambo ryiza rirabuze kandi mu Banyarwanda baravuga ngo ijambo ryiza ni murumuna w'Imana. Rya jambo ryiza ubundi rihumuriza umutima wari urushye icyo ngiryo no mu gihe cy'icyunamo gusa noneho nushaka uhere hejuru ufata ukwezi uko ariko kose nurishaka iwacu ryabaye ingoma reka mbari kumvuga. Ibi ngarutse ku ruhande gato kareba bacitse ku icumu hiyongeraho n'ibintu byo gushaka tanga ubuhamya icyerekezo ujyanamo ibyo wanyuzemo. Ugomba gusoza uvuga uti iyo hataba FPR niyo waba warahishwe n'abaturanyi bawe niyo waba wararokokeye aho FPR itageze. Ndaho ukabona rero harimo utwo tuntu twose politike bigatuma no kubemerewe ubwo ndi mu Rwanda imbere no kubemerewe kwibuka bitagenda uko babishaka. Twe rero uko tubibona ubwo ndo ndavunagura kuko ni birebire ntabwo uko tubibona ikintu cyangombwa ni ugukura politiki mu kwibuka. Ibyo rero twumva byaharirwa kwibuka byaharirwa imiryango ubwayo cyangwa se imiryango abantu bahuriyemo kadroma muri sanse ya logistique aho bikenewe n'ibindi byose bijyanye no gufasha icyo kintu. Hanyuma kwa kwibuka gusa n'imitima tukagukuramo politiki kuko ntushobora gufata umunyepolitike ngo umuhe gukora gestion cyangwa management ya emotion z'abasuruviva kuko buri gihe bihinduka recuperation ya politique. Iyo ni ikintu twe dukomeraho si ukugikomeraho niko twubatse iyo gahunda nuko bimeze. Tukumva hari ibindi bintu leta ntabwo ari ukuvuga ngo leta yabivamo byose hari ibindi bintu leta yakora twe tubona idakora uyu munsi. Urabona muri ibi bihugu ujya kubona ukabona hari igihe bageneye iminsi rwose ya memoriyo runaka
na hariya nta kibuza leta gufata periyode nakwita neutre itari yayindi igahinduka periyode do memoire nationale, noneho ahubwo teme amagambo yose akajyana ku kintu cyabuze mu Rwanda, kwigisha ku burenganzira bw'ikiremwamuntu. Imfashanyigisho turazifite mu mateka yacu zakwereka abagize amahirwe yo kuvuka nyuma y'ibyo bintu ko iyo urengereye uburenganzira bw'ikiremwamuntu, nashake aba ari uwo wareba ugasuzuguza ijisho, biragutarukira byanze bikunze, bikugiraho ingaruka. Nushaka uba ukomeye uyu munsi, iyo utangiye kurenga uwo murongo hari n'icyo gihe ariko kubura za mbaraga wikangaga uba utangiye. Imfashanyigisho turazifitiye bagirwa, ikagenda ahubwo ugasanga iri muri politiki ya memoire. Ntarondogoye kuri iki kintu Jean Paul ngo njye mu madetayi menshi, nakure kukambaza ibibazo, ariko mu kwibuka nk'amahoro nuko tubibona. Ntidushakamo, ntidukunda kubonamo iyi kashe politike dushyiramo. Iriya yica ibintu, iriya niyo ituma ubona abantu baba bameze nk'amasake ariho ashondana arwana. Ubwo nyine politike iba yafashe hejuru ya memoire, iba yafashe rodosi. Ndumva nahinyira aho ngaho, wagira ikibazo ukambaza. Ndagifite kandi ni ikibazo gikurikira kijyanye no kwibuka, ariko noneho nshaka kujyana kuri yenda mvuge, ni hari bamwe bavuga bati kubera ko FPR yishe abantu benshi cyane, ariko by'umwihariko bo mu bwoko bw'abahutu mu ntambara, bakaba barapfuye nabo, bamwe ari inzirakarengane. Bati none harimo yenda abandi baba bashobora kuba nyine bavuga ati twarwanaga n'abandi b'abasirikari. Ibyo si nshaka kuvuga, ariko hari aba victime b'intambara ya FPR, by'umwihariko bo mu bwoko bw'abahutu, bavuga bati tugomba kubyoroshya mu gihe cyo kwibuka, abantu bakibukira hamwe, kuko impfu ni ugupfa nyine, abantu bose barapfuye, tujye twibukira rimwe, tworoshye ibintu. Ibyo byo mubivugaho iki Masozera? Jean Paul, wumvise uko natangiye ko nakubwiye ko twe twemera ko ari uburenganzira ndetse ari n'itegeko twumva kwibuka ni uburenganzira. Noneho ikibazo mbajije, yewe sinzi niba nagukurikiye neza, ariko jye buriya nagicamo ibipande bibiri. Hari ugasaba ngo bikorwe na FPR kandi bikorerwe i Rwanda. Ibyo bintu mu gihe kwibuka byubatswe uko byubatse politikoma, ari memoire iba oriente mu buryo politike, haba mu Rwanda, yewe niyo urebye no mu mashyaka yo hanze twese tukibona muri FPR. Gusaba uyu munsi FPR kuorganiza kwibuka abahutu, nkeka ko, reka nguha agashushanyo, byasa nko gusaba MRND kwibuka abatutsi bari bamaze kwicwa yiza kuba yatsinze urugamba rwa gisirikare. Bivuga ko, uranyumva Jean Paul? Ndumva amajwi hirya, sinzi niba nkiri kuri linye. Yenda kumva, sinzi niba ari niba unyumva wakomeza rwose, turumvikana neza. Nari rero nkubwira ko
gusaba FPR uyu munsi kwibuka abahutu mu Rwanda ubirebye muri sanse politike bariho kwibuka bifata haba muri opozisiyo hanze haba no mu Rwanda imbere nayo ndamubwira ngo byasa nko gusaba MRND kwibuka abatutsi bari bamaze kwicwa iyo iza gutsinda urugamba rwa gisirikare mbona politiko mabi tinjiramo ntabwo bishoboka mu buryo politike hari n'igihe wabona bisa nko kwishinja ibyo byaha ariko icyo ndakivuga ku bari mu Rwanda imbere urumva ko abari hanze ni context zindi zitandukanye ni nabyo tandukanye nashaka ko yenda nabwo wagira icyo bivugaho nkeka ko abari hanze ni context zitandukanye ubwo ko babishaka cyangwa ariko babyumva wambajije rero kwibukira hamwe ubivugutse genda bireba muri context yo hanze hanze natangiye nkubwira uko twebwe mu mahoro tubibona dutekereza kwibuka mu rwego rwa rokeyoma mu rwego kwibuka bisa n'imitima kwibuka byigizayo lo politike icyo kibazo rero umbajije cyo kwibukira hamwe ntumvira hirya kuko ntazi uko mbe nagukorera yenda une analyse iri critique peut-être constructif yuko kimeze ntashidikanya ko nibeshye ariko ndabibona ndetse n'amaorganisation politique duhurira muri za plateforme zitandukanye mu rwego rwa politique nyine mbona ku rwego rw'amaorganisation rw'amaplateforme ikibazo ntabwo gihabwa umwanya ukwiye ngo abantu tube twakiganiraho ntabwo bihari nawe ufite izo urimo n'izo wavuye murabizi rero ubwo maze kwisegura reka nkubwire uko njye mbibona uko ngerageza kukibona mbona mu bavuga kwibukira hamwe bafata kwibuka muri sanse yegeranye n'iya Kigali mbona bisa nkaho babiha intera ya politike kurusha uko babiha isura yo kwibuka bisa n'imitima cyangwa rokeyoma kubera ko kwibuka biba byafashwe nk'uwo mukino wa politike nyine usanga abanyapolitike bo mu ruhande rwa leta n'abo mu ruhande rutiyumva muri leta basa nk'ababifata kimwe kubera ko ku ruhande rwa leta niho ngiye gutanga urugero ntacyo bivuze ko kuba warakoze jenoside upfa kuba warayobotse ishyaka riganje FPR bagukingurira imiryango kugeza no ku rwego rwo hejuru cyane rwose imiryango barayifungura urugero natanga ko rwo mfitiye amafoto ushobora kubona bariya ba Kigurube bariya ba Kamarade mvuze abo mfitiye amafoto nyine ugasanga babyinnye bidagaduye bakiriwe na First Family ibyo mvuga biri mu mafoto baba bavuye aho ukababona bagaragiwe n'abajenerali bifotoza bahuje urugwiro ibyo bintu nubwo badatinyuka kubivuga ndavuga baca icumu iyo baba bari intore kuri bo n'uwo musaraba icyo ni igikorwa gishengura imitima yabo cyane cyane nk'abazi bari abantu mu bikorwa byabo abantu bari batuye hariya za Gitega cyangwa za Nyamirambo
mu gihe cya forufe z'abo bahungu. Ibyo kandi cyama ibikora ibizi. Urumva niyo isa ifite inyungu ishaka politike ariko ikazibanga n'ibyo byose. Ku ruhande rero rw'abanyapolitike batibona mu ruhande rwa leta, usanga dusa ntabwo dutandukanye uburyo na FPR cyane. Iyo na analize yanjye nk'umuntu birebera hirya, ahubwo usanga dusa nk'abayitira umuvuno imikorere. Icyo nshaka kuvuga ni iki? Ni ukuvuga ngo harimo muri babiyumvisha ko batekereza bumva ko abatiyumva mu murongo wa politiki wa FPR bose nabo bagomba kujya hamwe mu kintu kimeze nka demonstration de force politique. Icyo kintu kiragaragara kuba wumva ko hari ukundi byagenda ku buryo icyo gikorwa kibe cyo gusana imitima. Yewe hari n'abakumva ko yenda utanavuye muri FPR byuzuye. Ibyo birahari. Ni gutyo igeze nko mu kwezi kwa kane, amaradiyo menshi araye Kigali arayo hanze, usanga bicika zirasesereza ukabura nuko wifata ukabyihorera. Impande zombi ijambo ryiza riba ryabaye ingume. Usanga hari ikintu kimeze nka comptabilité macabre yo kurushanwa imibare y'abishwe. Ugasanga i Kigali hari ikintu kimeze nka défilé de mode mu cyunamo. Yewe uzarebe nk'icyunamo gishize umukuru w'igihugu nta n'ijambo ryitwa jenoside yigeze avuga n'inshuro n'imwe muri disikuru ye. Ibyo narabirebye. Ibyo nabyo bikagenda bikongera kana hanze kumva abantu bateye na Kagame ntavuga jenoside, buriya nta niyabaye warabizi kurusha abandi bose. Yewe bari nk'uko ibintu iyo mikorere rero ntabwo iruhura imitima. Jean Paul, none rero nk'amahoro uko tutemera icyo kintu kigendeye kuri politike cya leta, ibi byunamo bikoreshwa na za ambasade ntabwo kijyamo. Noneho n'ibi byose byo muri opposition, cyane ko tuba tutanabiganiriyeho ngo twumve injyana bifata, nabyo ntabyo tujyamo. Nuko rero ubwo warabibonye igihe kinini tuba turi absent muri ziriya disikuru no ku maradiyo na hehe. Amagambo ahari ntabwo aba ari meza. Ndumva ari ikigira Jean Paul. Ndagira ngo ngaruke ku mucikacumu ubwe, yenda tube turetse gatoya abanyapolitike turagarukaho nyuma gato, ariko nagira ngo ngaruke ku ruhare cyangwa se ko uruhare cyangwa kutagira uruhare muri ibi bintu k'umucikacumu ubwe. Urugero yenda tugireho n'akanya. Wanyumvise? Ndakumva, ahubwo nashaka kugira ngo nsobanukirwe neza. Ubwo urabaza ikibazo washyize ku icumu uri hehe, mu Rwanda cyangwa hanze? Muri rusange, yenda reka mbyite muri rusange, ariko ndashaka kujyana kuri Damange cyane cyane ko we yagize ntabwo nabyita ko ari na emotion, ahubwo ni ibyiyumviro bye cyangwa se uko yumva ibintu. Avuga ibintu bijyanye n'uburyo inzibutso azibona cyangwa se n'uko adashima uburyo zikoreshwa, aho yagiye akoresha amagambo amwe nko kuvuga ko ari ugucuruza, leta zikoresha mu bucuruzi, ndetse bikavuga ko
biriya ari ubwe abona ari agashinyaguro, ariko ku rundi ruhande na leta nayo ikavuga, abandi bamwe bavugira leta bakavuga ko nabwo ari ugushinyagura. Jewe rero nkibaza nkavuga ko iriya topic ku rundi ruhande leta y'ubwayo bishaka kuvuga ati ahangaha ni territoire, nakunze kuvuga kuri iryo jambo kandi nshobora no kurigarukaho kenshi, iyi ni territoire twebwe tudashaka ko hari abandi bantu bayinjiramo, ku buryo n'umuntu wacitse ku icumu ushobora kuba wenda afite imibiri nako amagufa y'umubyeyi we cyangwa imibiri muri biriya za vitrine, muri biriya birahure, adashobora kugira n'ikintu avuga na opinion ye ku giti cye, kugeza ubwo yenda bishobora no kumuviramo kujya no muri gereza, nubwo yenda kimwe mu byajyanye idamange muri gereza ntiwamenya ngo ni iki cyangwa ikindi, ariko nabyo birimo mu byo yaregwaga. Uribaza cyangwa se nakubajije ni imyumvire cyangwa se uko idamange yabivugaga, nawe mwaba musangiye ibyo byiyumviro? iyo uvuze ngo uko yabivugaga, njye numva uriho umbaza amahitamo y'amagambo yakoresheje, ariko atari n'amagambo yakoresheje yenda rijyaho bibajije nabi, ariko muri rusange kuba yenda ikintu nka kiriya ashobora kukivuga uko acyumva. Navuze opinion ye, na opinion ye ishobora kwitandukanya n'iyawe mu buryo bivuga, ariko kuba yenda harimo nko kumva ko nta iriya territoire nta muntu ugomba kwigiraho opinion, nta ugomba kugira icyo abivugaho, nta ugomba kunenga uburyo leta yenda ikora, yaba ari cyangwa se n'ubwo batemeranya, kugeza ubwo bishoboka ko n'ufitemo abantu, n'ufite ibyo sinzi ukuntu kera bavugaga ko ari imibiri y'abantu, ariko nyine urabona ko ni display y'amagufa nabwo, n'ukuntu bageraho bakayataburura inshuro nyinshi. Ndetse icyo nicyo nashaka kuvuga, yenda nubwo ntashobora kukibaza neza uko nyumva, ariko kuba umuntu nk'ubu ushobora kuba ufite abavandimwe hariya adashobora kugira n'icyo avuga kuri abo bantu, bikaba ari ibya leta, ari territoire ya leta gusa. Nakumvise Jean Paul, jewe reka gusubize gutya, santima za idamange izo ntekereza, izo yavuze mu buryo yazivuzemo ndazumva kandi ndaziparitaje, noneho nkaziparitaja ngendeye kuri experience nagize mu gihe yenda we yari akiri na muto atabona ibyo nabonaga icyo gihe. Nakubwiye ko nakoze muri Ibuka, ngiye kuguha ibintu bimwe yewe nabonaga, ibikorwa nabonaga bihahamura abacitse ku ikintu cya mbere kwari ukubatondesha umurongo ngo uvuge ngo nibajye kwibuka le 1er avril. Yenda abantu benshi ntibabizi, ariko kwibuka byakorwaga ku itariki ya mbere y'ukwa kane kugeza ku ya gatandatu, niyo yari amategeko ya leta ubwo ngewe nakoraga muri Ibuka. Icyo kintu warabonaga barira bavuga batari ko ku itariki ya mbere twari abantu nk'abandi, twakinaga umupira nk'abandi. Yewe hari rwose, reka ne kujya muri details ziri personnel. Icyo kintu emotionnellement na culturellement ntabwo bijyana. Ntushyira umuntu, ntubwira umuntu ngo babara kujya kubayeho ejo hazaza, none ibyo ntibyakundaga, ariko ako ni gato. Hari ibindi ukajya kubona ukabona umuyobozi mukuru araje, yaje gusura igihugu, sindi bushyireho amazina, yagera ku kibuga cy'indege ukabona muri aeroport batondetsemo uduhanga, numvaga amagambo nkabona n'abantu biyevanuye. Hari ikintu nanjye cyatumye mperida pedale kandi nasabwaga gukomeza abo nsanze.
habayeho gushyingura mu cyubahiro muri icyo cyumweru nakubwiraga gitangira mbere muri komine Gikoro. Baragenda abategetsi b'igihugu bajyayo barashyingura, noneho batashye burugumesitiri wari uhari yitwa Mutezintare afata abanyururu bafungiye jenoside bari aho kuri komine, batabura ba bantu abayobozi b'igihugu bamaze gushyingura aho ngaho, asuka kuri za shitingi koresheje sitopure. komine yose yarahamutse, bansaga i Kigali, ababimbwiye ni ukuri nanze kubyemera, noneho nanjye babona ndi umusazi, nafashe imodoka njyayo. icyo kintu cyarabaye, induru ziravuga, tuvuza urwamu, ubanza rwarabaye rurerure, ubanza yari yakabije, bamukuyeho kuri radiyo, bamukura ku burugumesitiri, ariko muri meme kominike imukura ku burugumesitiri imugira diregiteri w'umuco muri minisiteri ya edukasiyo. aho ni muri 1998 nkubwiye. Usubira inyuma urebe Damange imyaka yari afite, ndibaza ko nukuraho nka 20 n'ingahe urabona uko yanganaga, yera ntiyabibonaga, ariko hagati aho iyo umuntu ajya guhaguruka akavuga nka biriya haba hari ibindi byinshi yabonye. Ngarutse ku nzibutso wakomojeho, nge nasohotse mbere ziriya nzibutso zitaraza, ariko nibaza nk'umubyeyi wanjye ari hariya nakwifuza kumushyingura. Nkeka ko biriya si ikinyarwanda, sinzi niba ari ikizungu, ariko si byiza. uwo nibyo uvuga, ntabwo ari ishyaka bitandukanye. nibyo uriho uvuga na emosiyo zanjye n'agaciro numva nahaye abanjye. Wibuke ko bari abantu bagiye kugera hariya, hari abataburuwe gatatu. Ubwa mbere barashyinguwe mu cyubahiro, bari bagize amahirwe yo kubona imibiri y'ababo bakayishyingura ahantu uko bisanzwe mu kinyarwanda, bakazaza bakahabakuza bakabashyira ahandi. hari hariya abahajyanywe ari inshuro ya gatatu bataburuwe kabiri, aho hagiye hasigara ibikomere mu bantu ku buryo wafunga Damange wagira gute. Hari n'abandi bazatomboka nibongere purizo kuko bazazamo byanze bikunze. Nge nuko mbibona. nta muntu ukontorora igihe ahamukira. iyo emosiyo wazipfukiranye kenshi ziragusimbukana. Nge ni gutyo mbona ibyo bintu. Sinzi niba hari ikibazo cya detaye irenzeho wambaza. oya, ahubwo nagira ngo nibura gusa nko mu ijambo, niba nabyita ijambo rimwe, nibura jyewe reka twe kujya no mu mategeko, tujye mu manza, nubwo byose bidakwiriye. nagize amahirwe yo kuvuga ikindi gihe muri iki kiganiro, ku mpamvu z'ikiganiro ntabwo ndi bubijyemo, ariko byibuze nka leta izumva iki kiganiro ejo cyangwa ejo bundi, nko kumenya ko biriya bintu biri normal, ari ibintu ndetse byakwitegwa, niba ari ko ikinyarwanda cyakwita, cyangwa se expected. Kumva ko umuntu nubwo waba udafite umuvandimwe direct, ariko barimo ba nyokorome, barimo ba nyogosenge, barimo babyara bawe, barimo bakuru bawe, cyangwa se barumuna bawe, kumva ko ushobora kugira icyo ubivugaho, uko wabivugaho kose, nubwo leta yabitishimye cyangwa se binyuranye n'uburyo ibibona ko ari ibintu biri normal, kameme ari ibintu bisanzwe,
bitagombye kujyana no muri gereza cyangwa kugira igicibwa mu banyarwanda kubivugaho byonyine kukumva gusa ko c'est normal ibyo byonyine nibura byo nka leta ikabyumva ko ari ibintu bisanzwe ku muntu ufite abavandimwe ufite abantu bafitanye amasano ashobora kuba banitse ahantu hariya byaba ari gahunda ya leta yaba ari ibiki ariko ko ari normal ko umuntu nk'uwo yagira icyo avuga kunsaba kunormaliza si ibintu ikibazo kiri anormale si uko umuntu agira icyo avuga ku bintu bireba n'amarangamutima ajyanye nabi bishwe uko bishwe kugira icyo ubivugaho si cyo anormale ikiri anormale ni ukubifata uko nabibonye hariya ikiri anormale ni intero yeze yo kuvuga ko ntabwo ari kuvuga biriya gusa uwacitse ku icumu uvuze ikintu kitajya mu nzira cyane ishaka ashinjwa guhakana jenoside urumva icyo cyaha twe tukimaranye iminsi turakiregwa hari amaradiyo njya numva ukumva abana cyama bafite bahagarikiwe na Ndahiro ukumva bati bakavuga amazina nomema abo bashoboye kumenya bari mu mahoro bakadushinja guhakana jenoside hari uheruka kudusetsa abivuga kuri radiyo ngo niba ari radiyo wane twarasetse tubiteramo urwenya uburyo yasobanuraga ko twe duhakana jenoside mbivuge ko yabivuze ku mugaragaro ko Genagarikani duhakana jenoside yabisobanuye avuga ngo turi muri partenariya na RNC ya partenariya politike na RNC ngo ya General Kayumba aho twateye urwenya turavuga tuti ese ko General Kayumba batavuze ko batamwita interahamwe bakamwita ikigarasha iyo badushinja kudoda ibigarasha baciye ariko umuntu muri kumwe muri partenariya ntabwo bariho bamwita interahamwe ariko wowe kia oze gutera intambwe politike iyo nkoni itubaho ahantu hose nuko twakwandika urwandiko dutakambira umuntu nka Karasira cyangwa se igihe uriya mu recteur asinye urwandiko rumwirukanisha mu kazi ahubwo ibyo murego ugasanga mu bihugu akomokamo umwarimu bikoze ahubwo biba plus kuko abakora extra kumva byacitse kare kubona ukumva CNRG yahagurutse yose ukumva iravuga sikuri imwe n'ijwi rya rubanda ryadukozeho amaudio 5 donc hari espace politique ubona hari tendance d'un côté ou de l'autre le FPR na bamwe mu bayirwanya batiteguye abarishpoze kuyirwanya kuko sinzi niba abitwa ko intare y'ijwi rya rubanda sinzi niba aho nsange bafite disikuru imwe na CNRG nibajije ibibazo ndavuga mu kuvuga ngo ubwo ndiho ndajya kure kukubwira ko si uburenganzira bwo kuvuga kuri jenoside batusha emotionellement ni n'uburenganzira bwo kuba wowe ngo wemera ibyo wemera mu buryo politike cyangwa uyoboke cyangwa we kuyoboka no hari iyo tendance yo kubagira ikintu nakwita ngo ni propriété privée niko bimeze sinzi rero ukuntu ijambo bambwira ngo mbabwire babiri normalize igihe cyo nababwira ku birebana na emotion
umwe hazagira umwe wicara mu mwanya w'abariya bacitse ku icumu yibaze ko umubyeyi we yakwifuza kumubona kuriya niyumva biri normali ku mubyeyi we nawe azagikomeze ibyo rwose ubwo niko bizaba bimeze niko azaba abyumva urakoze cyane kuri si nawe gusa natwe twese n'abandi bose baravuga bakabinenga ntabwo ari ibintu wavuga gusa ngo kubera ko wifuza ikintu runaka ko noneho abantu bazaceceka izo emosi y'umugani bakazikingirana mu kabati yenda nk'uko amwe mu magambo Kagame nawe yigeze kuvuga kera yayavuze banza ari Karambi niba ari muri Karambi cyangwa se reka ne kuvuga ahantu ntaza kuba kumisirizinga abantu ariko nzi ko hari aho yigeze kuyikoresha ariko noneho reka ngaruke inyuma gatoya kuri ku magambo amwe n'amwe akunze kumvikana ndetse inshuro nyinshi cyane njye ntekereza ko ku bwanjye ari concerning ariko cyangwa se yenda naba ari jyewe waba ubikabya ariko aho abantu bamwe ndetse mu mashyaka ya politike arwanya ubutegetsi bavuga bati FPR yatanzeho ibitambo abatutsi mbese mu rwego rw'uko nshatse kubisobanura yewe bivugwa kenshi cyane muri platform zitandukanye ariko ukumva ko nta kimwaro kiba kirimo ariko bavuga bati FPR yatanzeho abatutsi ibitambo bari mu gihugu njye rero nkibaza nkavuga ni se byaba ari mu iyi mvugo iba ishatse kuvuga ko responsabilité yenda hari bashyira ku bakoze jenoside ntizari zikwiriye cyangwa se bigabanya ubukana cyangwa se bigabanya responsabilité z'abantu bijanditse mu bwicanyi bwa jenoside kuri aya magambo nizere ko atari jyewe jyenyine yumva ko waba warayumvise nawe ariko ibi ntabwo jyewe ku bwanjye ashobora gusobanukirwa logike yabyo kuko umugani nk'iryo jambo uvuga ngo watanze ibitambo abantu nuko haba harimo communication hagati y'uwakira ibitambo n'ubitamba ariko noneho gendagira ngo wowe niba ibi bintu ubyumva ndetse ukaba ushobora no kuba unabyumvana mu bantu b'amashyaka abayoboye amashyaka bagenzi bawe cyangwa se genda n'abandi bantu batari abanyamashyaka batayoboye cyangwa n'abantu rusange babivuga ariko bari mu mashyaka atandukanye ko giye niho mbyumvira cyane mu Rwanda aho yenda niyo hari n'ababitekereza batyo ntabwo bafite ubwo bwisanzure nagira ngo nabyo ugira icyo bivugaho Masozera kuri iyi ngingo niba ariko nawe warabyumvise. Jean Paul byari kumfasha iyo nza kuba nicaye mu mwanya wawe nkaba ari ukubaza kubera ko iyo ibyo ndabyumva iyo byakunda ngo duhinduranye nkubaze ukuntu wowe Jean Paul aho mwari muri hariya ukuntu wantanzeho igitambo urabizi ibi bintu urashatse wanabifatanya nta gusubije inyuma wanabifatanya hari n'ibintu akenshi usanga harimo impaka zo kuvuga jenoside yarateguwe se yarabaye se cyatumye ibaho yakozwe ite usanga hari ibyo bintu byo kuvuga ngo FPR niyo yatanzeho abatutsi ibitambo Kajuga Robert yari umututsi Rutaremara yaravuze ati bari bafite abaja mu gihugu ati inkotanyi zari zifite abaja mu gihugu babakadaze n'ibindi none ariko impamvu mvuze ntiyenda wabifatanya icyo cya mbere cyo twakivuze singisubiraho ariko njyewe ngikora nakoraga ibiganiro ku Itahuka nigeze gukora itohoza rirambuye rya Kajuga ubwo niba ngombwa yenda nzabigarukaho mvuga ababyeyi be mvuga yuko nabikoze itohoza ryanjye ndihagararaho ko se wa Robert Kajuga yari umuhutu mvuga yuko nkora connection zose kuko icyo kintu ubwacyo nubwo ntaho gihuriye n'icyaha cya jenoside ariko icyo kintu n'uyu munsi ntabwo navuze ko
abantu badashobora kubivuga uko babyumva, ariko icyo kintu navuze ko kiracyari ntabwo ari ukuvuga ngo ni fact cyangwa se ibintu bumvikanyeho yuko Kajuga ngo ari ubwoko ubu cyangwa ubu, ariko itohoza nakoze ryagaragaje ibitandukanye n'ibyo abantu benshi bari bamaze iminsi bambwira. No kuvuga ngo Rutaremara uri umunyapolitike nawe ubwawe turiho turarwana no kugira ngo duhindure ibintu mu butegetsi bw'u Rwanda, ntabwo wambwira ko udafite n'uyu munsi udafite abantu yenda i Kigali mu Rwanda ku mpamvu yenda za politike cyangwa se ku mpamvu runaka yenda bafatanya bisanga muri ideoloji y'amahoro cyangwa se b'abafatanyabikorwa, byaba bivuga ko ubwo noneho ibikorerwa mu gihugu ubwabyo responsibility za FPR zihita zivaho burundu kubera impamvu nk'izo. Nagira ngo ibyo bintu bitatu niba ushobora kubifatanya cyangwa se ubicagagure mu buryo ubyumva, niba wagira icyo ubivugaho. Ibyo bintu bitatu ni ibintu bifatanya bitari bunyorohere cyane, nibagirwa n'ikibazo ndajya ngaruka kindi, kuko ndumva umbwiye ibitambo, umbwiye Kajuga Robert, umbwiye na Tito. Reka nkubwire, mve muri burage nkubwira ngo yo kukubwira ngo niba twahinduraga ibyicaro nkaba ari ukubaza, reka nkubwire icyo ntekereza ku bitambo, hanyuma ahandi ningira ibyo nibagirwa ndajya ngaruka nkubaza ikibazo cyawe cyari kihe. Disikuru y'ibitambo ireze muri iyi minsi, maze igihe nyikurikira, ngo abatutsi twabaga mu Rwanda FPR yadutanzeho ibitambo. Ibyo rwose ibyo biravugwa kandi n'abantu bakagombye kuba bazi ibyo bavuga. Noneho ndabikurikira ku maradiyo, ndumva hari igitabo cyanditswe, ndumva ndabikurikira ibyo bintu maze iminsi mbyumva. Rero ku ruhande rw'abantu batibona, mu bantu batibona ku ruhande rwa FPR bari hanze y'u Rwanda, abo kandi babivuga ndakurikira, ntaho ntibavugaho ayo masezerano y'uko bamwe baha abandi ibitambo. Donc reka mvuge ngo FPR ihaye MRN ibitambo abatutsi babaga i Rwanda, ntibavuga aho yabereye, nta nubwo bavuga bo icyo batanze cyababereye motivation yo kwakira igitambo FPR bahaye. Muri jye kwakira si bo babivuga, ariko iyo uvuze ngo batanze igitambo kiba igitambo iyo hari uwacyakiriye. Njumva bwa mbere namaze nk'icyumweru nshakisha mu mateka ngo numvaho ibyo bintu. Sindi umunyamateka, ariko mu mateka y'u Rwanda ntabwo nabashije kubibona, ahubwo nkabona ibintu byitwa ibitambo nk'iyobokamana, ukumva ngo Aburahamu yagiye gutanga umuhungu Isaka, ukabona muri Bibiliya ngo nk'uko Imana yakunze abari mu isi cyane nicyo cyatumye ibintu nk'ibyo nkabibona, ariko simbashe kubona logique cyangwa se iyo logique barimo ntiyinjire muri jye uko bayivuga. Nuko byatumye nkomeza kubitekerezaho, kuko hari ikiganiro cyabaye hagomba kuba hashize umwaka urenga nakiye, gituma nomvuga bya bintu biri seriye, ndicara ndakurikira. Jewe nkeka ko nge mu gutekereza kuri ibyo ngiye kuguha ibyo nagezeho. Bariya abantu bakoze, nkeka ko muri strategie z'intambara ya FPR na FPR, nkeka ko buriya hari ibintu byaranze iriya ntambara. Nagiye nsubira inyuma muri za 80 hagitangira, 80 itangira mu myaka ya 70. Jewe nari umunyeshuri kuri Université Butare, hanyuma nza gukora i Kigali, nkora muri UTPR, nkagenda kuri za hoteli Gabiro, nza kubona impunzi z'abanyarwanda ahantu hitwa Kibondo. Hari
noneho nza kumenya ko abo ngabo ari abatutsi bari barahungiye muri Uganda muri za 59 barongera bahungira mu Rwanda muri za 90 bahunga Obote nako muri za 80. Abatutsi rero MRND yarabashushubikanyije ibasubiza mu maboko ya Obote bahungaga. Nigeze kumva General Kabarebe avuga ko yari ari muri abo, ubwo no kuvuga ko yari akiri umusore. Nanibajije byinshi ndavuga nti hari ibyo mbona noneho ukaba wakeka ko imvano yabyo ari hariya, ariko abenshi muri abo bantu bavuye za Kibondo amushuwa bari mu rugamba rutera muri 90 kuko motivasiyo yari ihagije kuri abo kubari bakiri bato. Muri 90 FPR yateye ku itariki ya mbere y'ukwa 10 ku itariki ya kabiri abatutsi babashije kubaho n'ubu bakiriho bafunzwe, bahise bafatwa bafungwa nk'ibyitso bya FPR. Abo nabashije kuganira nabo benshi muri bo bakubwira ko nta n'agashweshwe ka FPR bari bazi. Mw'ijoro ry'uwa gatatu rishyira uwa kane i Rwamagana habaye ikinamico ryo kurasa hejuru, bafata abatutsi baho bareba Rwabukamba baheruka kwitwa ejo bundi n'abandi bafungwa mu byitso. Mw'ijoro ry'uwa kane rishyira uwa gatanu i Kigali iyo teatire nanone yarabaye. Nkeka ko mu ba strategie politique ba MRND icyo gihe n'ibyakurikiyeho iyo urebye bakekaga ko hari ikintu kimeze nka tashuma emotionnel hagati y'abatutsi bariho batera n'abatutsi babaga mu Rwanda. Nkeka ko icyo kintu bakibeshyeho, bakumva bajya babakoreshaho chantage ngo FPR ihagarika ibyirimo. Ntabitinzeho rero kuri jye ijambo numva ryagira ireme muri France numva bavugamo disikuru ntabwo ari igitambo, ahubwo navuga ko strategie ba MRND bibeshye ko bashobora gufataho ingwate abatutsi bo mu Rwanda bigahagarika ibikorwa bya FPR. Nuko wabonaga indege iguye, intambara ihagurutse, kumubiriza abantu bose bagendana ko buriya sindi umusirikare, ariko ingufu bashyize mu ku basivile ubanza bazishyira ku basirikare. Ikindi nibaza abasirikare professionnels bo muri ex-FARC kandi bari barimo, nibaza uko bitwaraga bazi ko mu nshingano zabo harimo kurinda abasivile, hakabamo no kurwanya umwanzi. Noneho bakareba umwanzi mu buryo bwa gisirikare wari ubateye, noneho bo bagasanga ahubwo aho banyuze hose milisi ya MRND dirasa nibarusha ingufu. Ijambo igitambo yewe sinumva icyo bashaka kuvuga, ariko bavuze ingwate yapfubye nabyumva. Yewe nuko niyo analyse nagukorera ku ijambo igitambo naho ngeze. Urakoze. Yego wakomeza. Hanyuma wambajije kuri Tito Rutaremara na biriya bintu aheruka kuvuga. Muzehe Tito ni ideologue wa cyama, ibyo turabizi. Kuvuga ibyo yavuze muri iki gihe nyuma y'imyaka 30 FPR ishoje urugamba byarantangaje, ariko icyo gihe sinabitinzeho. Ariko noneho nyuma yaho nibwo hari ibintu byatangiye, hari ibindi bintu wumva biri hanze. nkibaza ntese nibyo
urabona ko hari ukuntu abantu nka bariya bahimba ikintu bakagishyira mu kirere hanyuma bakabishyira mu bantu bagatsindagiramo bigahinduka ibitsindagira mu mitwe y'abantu bikajya bivugwa abantu bakabisubiramo nk'aho ari ukuri sindiho mvuga ko atari ukuri niwe ubizi ibyo bakoraga ariko icyantangaje yewe kurushaho na interpretation ayo magambo ariho ahabwa hanze aha kuba yaravuze ko bari bafite abantu nibo biyisha urumva birajya guhura nk'ibitambo ibyo biriho biravugwa kuba avuze ko bari bafite abantu mu Rwanda nuko amaradiyo numvisemo narabyumvise ibyo ngibyo si amagambo ko burya abahutu b'i Rwanda bishwe n'abatutsi bacitse ku icumu Jean Paul wari uri hariya abatutsi iriya myaka abatutsi bacitse ku icumu ntabwo bashingaga dore yewe niba icyo nibajije nyuma y'aya magambo ya Rutaremara natekereje plus kuri interpretation numva hanze nkaba nakwibaza niba bihuza ibyo ni bibiri sinibuka ikindi wambajije ni Robert Kajuga icyo ngicyo ni icya Robert nk'uko wari umaze kubivuga ndetse ubuvuzi ikoresheje ijambo ryo kuvuga ati abantu barishe yewe sinzi ko ntabwo kugeza uyu munsi conclusion yenda ndagikora ariko iyo hari ikintu cyabaye gikorwa icyaha nk'icyo ngicyo cya jenoside ko ari icyaha international akaba ari ibintu bimwe biba bishingiye kuri za elema z'ibintu biba byakozwe kugira ngo icyo kintu cyitwe iko cyiswe ibyo bintu bindi nyibaza ko yenda ari imyumvire ibitandukanye cyangwa se ndetse n'ayatariyo ntawatinya kuvuga ko ari imyumvire ipfuye kumva ko yenda haba harimo nka kuriya kuvuga ngo Kagame yarashe indege kuvuga ko hari abantu bamwe babaga mu Rwanda bari abakadire n'aba-informateri ba FPR hari ukuvuga ko yenda ndetse sinabo gusa hari na magana angahe nubwo bari ibihumbi ariko muri sende ibyo nabyo wanushatse wanabivuga nta rugo ngo ubone ukuvuga ngo bari bihishe hari n'abari bahari ku mugaragaro hari ibyo byose no kuvuga bati Kajuga Robert yari umututsi njyewe rero aho ngaho niho kenshi nshaka kujya ngira ngo yenda kwigisha ko radiyo kimwe mu bintu bibereyeho cyane cyane namwe no mu banyapolitike ni no kugira ngo abantu nabo babedike ku bintu bimwe na bimwe kuko ari ibyo ushatse kuvuga responsibility za FPR kuyikuraho FPR ishatse kwikuraho responsibility y'ibyo yakoze byose ishatse yagivuga ati nanjye perezida wacu yari umuhutu perezida wa FPR yari umuhutu nari mfite abana bari mu myanya n'iyi barabahutu ibyo bintu byose nkibaza ko ari ukujya muri deba itari ngombwa kandi itavanaho ikintu bwacyo ariko nko kuba nakubonye aribwo bwa mbere uje hari byinshi bimwe na bimwe yenda numvaga nshaka kugira ngo numve nawe uko aho uhagaze cyangwa se kubyumva no gufasha n'abantu bandi bashobora kumva iki kiganiro cyangwa bazacyumva yenda kugira ngo ikiganiro nk'iki ngiki nacyo kibeho cyangwa se n'amasesengura nk'ayo abeho nabyo ni ibintu by'ingenzi ibyo bya Kajuga rero n'ubwo buryo byajemo ngira gusa ngo bikoreho commentaire nanjye mfite position yanjye ariko ntakwirirwa ntinda wenda nzagira ikindi gihe cyo kubivuga nuko nzi ko nawe byanze bikunze wowe warabyumvise erega Jean Paul isuku byumva gusa nabyirukiye hariya Kajuga Robert naramubonaga muri iyo myaka navugaga ari umusore wishakira ubuzima nk'abandi bose mu mujyi wabivuze ye mu Rwanda nakuriyemo umwana yahabwaga ubwoko bwa se hari inshuro nkeya yahabwaga yenda nk'ubwoko bwa mama we ni mu gihe byabaga bigoranye kuidentifia n'indese hari abadamu babaga bahura n'abagabo benshi yenda akaba yabona abana bangahe atabasha no kuba yakwidentifia
abo nibo bana bahabwaga amayidantite ya ba nyina. Ibyo byari ibintu bikomeye. Hari umubirigi washatse, umubirigi yabaga ku Kabutare ashaka umugore w'umunyarwandakazi hariya, babyara umwana. Igihe cyo kwisubirira i Burayi kigeze, wa mubirigi arahindura yifatira undi mugore w'umunyarwandakazi, wa mwana na nyina arabasiga. Uwo mugabo n'ubu umurebye ubona ari umuzungu kuko ariho, ariko yarakuze agiye gufata irangamuntu bamuha ubwoko bwa nyina aba umututsi. Iyo wumvise ubuhamya bwe muri jenoside kubera iyo rangamuntu, nkakubwiriye kugira ngo wumve how far ibyo bintu byajya bijya. Rero Kajuga Robert, yewe ibyo nzi ndabyumva cyane, umututsi niko bivugwa, ariko ibyo nzi ntabwo bitandukanye n'ibyawe. Kajuga mama we ni umututsikazi, nibyo numvaga. Hanyuma uriya pasiteri we, ubanza ahubwo ari mama we na nyakuru, ariko pasiteri we papa we, ibi biragoye kuko umuntu aba ariho avuga famiye azi n'abandi bavandimwe bakiriho kandi batari mu nzira nk'iya Kajuga. Ariko reka nkubwire ngo ibyo nkubwira ndabizi. Hari umuntu wumva nibeshya azanshaka nyomoza. Ibyo rero byo kwita Robert umututsi njye mbifata simbizi. Hari abantu bafata ibintu by'ibitekerano, ntabwo ari ibitekerezo, ni ibintu by'ibitekerano baba bashyizwe mu mutwe bakabisubiramo gasuku, ntibanarebe cyangwa ngo bakore ubushakashatsi. Ejo defi umuntu wese uyu munsi uzamura teori ku bintu bya jenoside yayishingiye ku bututsi bwa Robert Kajuga, kuzakora exercice ntoya hanyuma yaba honete agakosora cyangwa se akanyomoza. Njye mbibona nk'inyoroshya buremere ku bantu bavuga ibyo, aho simpatinda. Dore aho binjyana jyewe wahakomojeho. Reka Jean Paul tuvuge ngo Robert Kajuga yari umututsi. Imbaraga zo guhagarika ubuzima bwose mu gihugu yazikuraga hehe? Noneho reka nkwereke, dufate mu gihe cy'ubwicanyi bwa Kibeho, buriya bwa kabiri, kuko ubwa mbere bwakozwe Kibeho bwari ubwa jenoside y'abatutsi yaguye. Ubwa kabiri bwakorerwaga bariya Abahutu bari bari Kibeho, bwakozwe na FPR. Ko perezida Bizimungu, ko perezida w'igihugu Bizimungu yari umuhutu, ko perezida wa FPR Colonel Kanyaringo yari umuhutu, ko premier ministre Faustin Twagiramungu yari umuhutu, ko ministre wa interieur yari Sendashonga, ko chef d'état major ubanza sinibuka, reka ne gushyiraho izina ntibeshya, ariko nkeka ko yari Gatsinzi. Gatsinzi yari chef d'état major adjoint. Ikibazo nibaza ni iki, aba bose ko bari Abahutu b'ikibeho nibo biyishe? Iyo ugiye muri iyo logique yuko niba Robert yari umututsi, ubwo Abatutsi biyishe, ingufu za Robert Kajuga zihagarika igihugu cyose zikimobiliza bisi za Onatracom aho hari ikibazo. Rero tujye tureba ibintu.
umukuru w'itorero uyu munsi ejo bundi yari Rucagu uyu munsi ni Bamporiki ubu koko minisitiri wa interieur bamugize Gatabazi minisitiri wa defense ni Karasira nuko ubu ngubu hagize ikiba kibigizwe na FPR ni Murasira kozwe na FPR ni Bamporiki nk'umukuru w'itorero ariko urakoze Jean Paul rero koze nagira ngo nibutse badukurikiye ko n'ubundi turimo turasoza ikiganiro cyacu nagira ngo tugaruke kuri politike y'ubutabera y'ubucamanza mu Rwanda nagira ngo nkubaze tutarava muri studio kuri iyi ka ya Rusesabagina imaze igihe kinini cyane iri muri media zo hanze mu gihugu imbere mu minsi yashize Rusesabagina yakoze icyo nakwita imyigaragambyo cyangwa se protest avuga ko atazongera kugaruka mu rukiko kubera ko amaze gukora determination y'uko nta butabera azigera abona nta fairness azigera abona uribaza ko hariya yaba yarakoze ikosa yenda no muri rusange ushatse kuba kuri rubanza rwa Rusesabagina mbere yuko tuva muri studio Masozera nagira ngo icyo kintu nacyo gikorewe commentaire reka nkubwire jewe nakubwira ngo yatinze kubivamo uburyo Rusesabagina yajyanywe mu Rwanda buriya hari indi ntambwe ikomeye ingoma ya Kigali yateye urabona ko baderanje norme za aviation civile ntabwo rero umuntu afata ziriya risike zo kuderanja norme za aviation civile ntabwo biriya babikoze bateganya kumuha ubutabera bukwiye hari ikindi kintu kidasanzwe hari umuntu witwa ngo ni Bishop niyo mu Mwungeri hari ijambo yavuze niyo Mwungeri nibyo hari ijambo yavuze mu rukiko ndavuga mana we Jean Paul sinziri umbizi jewe nubwo ntagiye nyoboka cyane ariko nakuriye mu Giporoso avuga ngo niba ari umwuka wera mbega ni Holy Spirit yamutegetse gukora biriya yabaye motive no kugira neza impuhwe z'imfubyi abantu mbese akarengane ariko yavuze ko hari umwuka wera wamukoresheje nibyo nibyo biriya mu Giporoso nayo kuriyemo babyita gutuka umwuka wera gutuka le Saint-Esprit kandi ibyo bintu ni sacré araba rero ba niyo Mwungeri Bishop ari n'abandi demarishe banyuzemo kugira ngo bageze Rusesabagina hariya il faut être naïf kugira ngo wumve ko Rusesabagina yategereza ubutabera hariya yatinze kubivamo rero nicyo gihe nakubwira cyangwa navuye ku murongo turi kumwe cyane ahubwo nagira ni jyewe ibyuma byanjye byari kuri mitanga nagira ngo ngire nsoza iki kiganiro ntabwo uri mu ishyaka rya politike ndakora umuyobozi ndetse si no kuba ribamo gusa nagira ngo utange ubutumwa dusoza uyu munsi cyangwa ejo bishobora kuba ko mwaba successful cyangwa se umugambi cyangwa se ibyo mugambiriye mukazabigeraho nagira ngo genda ufata aka kanya ubwire abadukurikiye abari butwumve abazatwumva ukababwira uti cyangwa babwira uti mu buyobozi bw'amahoro People's Congress cyangwa se mu
gihe kizaza igihe ubuyobozi bwa FPR budahari ariko mwebwe ari mwe mufite iyo ari mwe mwabaye uwo musemburo muri izo mpinduka kubabwira uti muzaba muri safe muzaba mufite ubutegetsi mwifuza cyangwa se butandukanye n'ibyo tubona ubu ngubu kuko ndabizi ko hari benshi cyane cyane ko nanabivuze ahangaha kuri radiyo itemeho nibwo bwa mbere bwira abakunzi ba radiyo iteme ubwira uti mu minsi ibwo ibintu bishobora guhinduka ari twebwe yenda mwaba muri sefu ntabwo icyizere bagomba kubagirira mu gihe kizaza amasozera ni ikihe cyangwa se bumve ko hari ibintu kameme mushyize imbere bikwiriye guhinduka kandi ko banakumva banyotewe n'iyo mpinduka. uyu munsi wanda nkwiye kuzagenda kenshi uyu munsi wampannye ibyo ngibyo ni ibyifuzo byanjye winyemereye iyo twahita dusinya amasezerano kontra ndabona umunsi wanshyuhiye naherukaga ibibazo nk'ibi ndi muri juri santarare y'imibare ndangiza sogonderi zigaza akandi kabazo kamwe gusa ubundi tugasezera ariko kagufi ndumva usa n'umbajije ngo urasa n'umbajije ngo ubutegetsi buhindutse kandi ishyaka amahoro rikaba ribifitemo uruhare mu buyobozi bw'igihugu twakora iki ndumva ari nk'ibyo umbajije ni ibyo neza cyane ubundi Jean Paul ishyaka ryacu misiyo yacu nyivuze mu kinyarwanda ni ukuba umusemburo w'impinduka mu mahoro mu gifaransa ni catalyseur de la transformation pacifique de la nation rwandaise tukagira siroga ikubiyemo ibice bibiri turavuga ngo nta nyangarwanda ibaho uwo mutabona ibintu kimwe si umwanzi mutega amatwi strategy yose nyivuga rero iyo tuvuga ngo amahoro ubundi ishyaka muri rusange ni amahoro congrès du peuple ariko noneho mu kinyarwanda tuvuga amahoro gusa iyo tuvuga amahoro burya kuri twe tuba tuvuga ibintu bitatu tuba tuvuga amahoro umuntu yiha ku giti cye ayo ni amahoro yo mu mutima ava mu kwiyakira kwa buri wese mu budasa bwe hanyuma tukavuga icyiciro cya kabiri tuba tuvuga ni amahoro umuntu atanga ku bandi kandi nabo bakayamuha igice cya gatatu ni amahoro leta iha abenegihugu ibindi byose dushushanya bigenda muri iyo nzira noneho tukavuga tuti wakambaza uti niki mwakora twebwe reka mbunagure kuko ntaza kugira ibyo mbanga ikintu cya mbere twakora tugeze hariya mu gihugu ko nta muntu ugipfuye yishwe n'inzego zishinzwe kumurinda cyangwa se ngo yicwe na mugenzi we ubwo turi kuri justice legale inzego ubwo nitwe twaba turi ni control ngiye muri logique yawe hanyuma mugenzi we ni ukuvuga ngo wowe Jean Paul nkurebe ngo utinye atari uko ngukunze ari uko ntinye ingaruka byangiraho nkugiriye nabi ni approche ya mbere guca iteka kuko iyo utabanje guhagarika icyo kintu ibindi byose wubaka uba wibeshye buriya abantu baca ku ruhande ni uguhita twifuza gahunda zituma abenegihugu basangira ibyiza by'igihugu justice sociale turabitandukanya hariho legale na sociale
hanyuma kubera aya mateka yacu atoroshye muri iyi minsi yashize, hari igitekerezo ngiye kukubwira ntabwo ari umwihariko w'amahoro, twaragitiye kandi n'abo tugitiye bakiduha bishimye. twebwe ubu twadera kuri dialogue inter-rwanda hotuma inclusive. iyo ngiyo yaba igizwe n'abantu bose, tokushu zose, societe civile, abanyapolitike, abanyamadini, abantu bose bari organize quelque part bahamagarwa muri icyo kintu. hanyuma twebwe nk'amahoro twakitabira nk'ishyaka dufitemo ibintu 4 cyangwa 5 ducunga cyane dukomeyeho. ikintu cya mbere, twe twifuza kugabanya ingufu za perezida wa repubulika, tugashyiramo balance hamwe na parlement. sinjya muri detail ngo mvuga avantage byazana. icya kabiri, kubera ibintu dufite mu gihugu n'urwikekwe rwasumbye urukundo n'ibiki byose, twaba dukurikiye twa predapuru, ni ukuvuga ngo demokarasi yumvikanyweho ku gihe kirekire twakumvikana, kugira ngo tubashe kugarura icyizere mu bantu hagati yabo no hagati ya leta n'abenegihugu ubwabo. ibyo rero hari ikintu twumva twe byafasha. twabona abantu b'abashinga amateka, abadepite baba bafite representativite z'ababohereje, aho kugira ngo babe intumwa z'abayobozi b'igihugu ku benegihugu. twe tubona ibyo tubona uyu munsi biracuritse, ntabwo ari intumwa za rubanda. abadepite tubona ni intumwa za leta kuri rubanda, ntabwo ari intumwa za rubanda kuri leta. twagenda kandi tureba cyane ireme ry'uburezi, politike yayo twakumvikanaho n'abandi, ariko tukongeraho tugahagarara cyane no ku bigendanye n'uburenganzira bwa muntu, dukoresheje imfashanyigisho zigendana n'amateka yacu ya vuba na kera. ibyo kandi bikaba bisaba noneho ko tunabyutsa n'ikibazo cyo kuganira ku mateka yacu. ntabwo nk'abanyarwanda turagera ku rwego rwo kuyakira uko ari ngo twiyunge nayo. ikindi twe twaba tureba ni uburenganzira bw'abanyarwanda muri rusange bwo kuvuga ikibari ku mutima. hanyuma twe twakwifuza ko iyi yaba institution ihoraho ya dialogue inter-rwanda hotuma inclusive, igashyirwaho n'itegeko, kandi rekomandasiyo zikomeye ziyivuyemo zikinjizwa muri constitution. ibisigaye bindi ni detaye, ariko ibyo ni ibyo bintu dukomeyeho. iyo ureba rero ishyaka amahoro ku kuntu ndiho mbivuga, twebwe ntabwo tudebata cyane kuri porogaramu politiki, kuko uteruye ya Rudahigwa, ugaterura iya Kayibanda, ugaterura ya Habyarimana, ukareba n'iya FPR ukwiri, wavuga ngo zose ni nziza, ariko byose bipfira muri sisiteme uko yubatse. twibanda cyane kuri sisiteme, kuko twizera abanyarwanda ni abakozi, ubahaye amahoro baritunga rwose, ibintu bikagenda neza. ko nagusubiza Jean Paul cyane. umva, ndagira ngo mbere yo kugira ngo mbanze gushimire, nagira ngo mbwire nawe, nabonye hari ikinyamakuru cyo muri Belgique RTBF kiriho kivuga yuko entertaining ikibazo cy'ubuzima cyangwa cyo kubaho kwa Kagame, nubwo bakonfirmaga perezida wa Union Européenne ko bicaranye banaganiriye, ariko kumva ubwabyo batangira no kuvuga bati twaricaranye twarabonanye, nuko hari ikintu bavugaga ko
hari abandi bashyiragamo dute ariko cyane cyane by'umwihariko bashaka kuvuga ko muri opozisiyo ndetse banavuga by'umwihariko guverinoma yo mu buhungiro ya Padiri Nahimana yuko ngo ni nyuma y'aho bavugaga ko Kagame yaba atakiriho. Nibaza ko nako ndagira ngo nkubaza akabazo gatoya mbere y'uko tuva muri studio, niba muri opposition mwebwe ntabwo nigeze numva yenda hari iyindi view itandukanye. Ndabizi ko mutigeze mubivuga ko mu byumva mu bitekereza ko yapfuye, ariko ku bantu badukurikiye cyangwa se bakurikiye, kuko iyo nyandiko iriho isoko itangiye gushyira dute ko n'umukuru wa Union Européenne cyangwa yarabonanye na Kagame cyangwa se atarabonanye nawe, nasanze bitangiye gufata intera ishobora kuturuna mu mpande zombi. Ariko wowe ubyizera ute ko nta kintu urabivugaho? Pozisiyo yawe ni iyihe Masozera? Jean Paul, nta kindi kibazo ufite ngo usoze ikiganiro? Wibagiwe ubu koko mbabarira, wibagiwe ibibazo wahatangiye umbaza. Ibibazo byinshi wabisubije, ubwo icyo ngicyo wanze kukinsubiza, ariko igisubizo cyawe ndakibonye. Reka ngusubize ngo aho ngaho sinjyayo. Ni by'ukuri ntabwo ndabizi neza ko atari uko ntazi yenda igisubizo cyabyo, ariko gusa nk'uko nabivuze nabonaga Union Européenne ibyo byose mu bo bazabaza iyo avi cyangwa se bazabaza na kwiyo position wowe nturimo, kandi nanjye ntabwo ndimo, nuko gusa nagira ngo nkwibarize urwo rwenya ruri hanze aha ngaha. Ntabwo aho ngaho njyayo. Ndagira rero ngushimire cyane ko twabanye muri iki kiganiro. Nk'uko nabivuze, ni ubwa mbere tuje muri kuri radiyo iteme. Nizere ko atari ndetse ubwa nyuma, kuko hari byinshi twavuze mu buryo rusange, ndetse bimwe mu ngingo twagiye tuvuga, buri imwe mu ngingo twavuze dushobora no kuyiganiraho yo ubwayo, ikaba ikiganiro ubwayo. Ndagira ngo unyemerere yenda hari cyangwa se ubwo ibyo tuzabivugana mu bundi buryo ko tuzongera tukaganira mu gihe kiri imbere, niba unkundiye, kandi hari byinshi byo kuganira, kandi nawe urabibona ko tutavuga ibi bintu byose mu gihe gitoya twaba dufite cy'umunsi umwe cyangwa kuri gahunda y'ibiganiro by'umunsi umwe. Rero nuramuka abonetse tukabiganira ikindi gihe bizadushimisha. Uragira ngo ngire icyo mbivugaho? Cyane rwose gusezerana abakunzi bacu ko tuzongera kukubona tukaganira ku bindi. Ubundi njye ntabwo njya mba mu binyamakuru cyane, ariko ubwo nabo muhamya wo guhamya ibyo. Reka ngusubize mu kinyarwanda cy'iwacu ngo ndemeye, usibye ko kwemera bitabuza uwanga kwanga. Ubwo nugira ate mushaka kutuganira, uzongera unshake nk'uko wanshatse kuri ibi. Ndanayifite, reka nguteguze. Ndashaka kugira ngo nzakubaze nkurikije amateka y'u Rwanda, uko ufite amateka yihariye, uko ubona ubumwe n'ubwiyunge mu Rwanda nyuma ya Kagame. Nyuma ya Kagame uragira nzabe magayane cyangwa ubu ngubu? Ubu buriya kubivuga kandi udashobora kuba uri muri position yo kubihindura, sinzi ko hari icyo byaba bimaze. Ndavuga yenda nyuma ya Kagame, uretse ko yenda nabo bazabyiba bakabikoresha, ariko ntacyo abanyarwanda bivamo ko abanyarwanda bashobora kubana. Babikoresheje twaba dutsinze. Ubwo noneho icyo kiganiro ndatemeye. Ubwo tuzahuze gahunda. Urakoze cyane
murakoze rero yari Masozera Etienne umuyobozi w'ishyaka Mahoro People's Congress tukaba twaganiriye ku ngingo zitandukanye ubu rero mu biganiro byacu nko mubyumvise atwemereye ko azifatanya natwe mu biganiro bijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge tuzagarukaho mu minsi itari ya kera igihe tuzakibamenyesha. Masozera wakoze reka nongere ngushimire kandi urara haryana nseze no ku bakunzi bacu mugira ibihe byiza aho muri hose. Masozera wakoze cyane kwifatanya natwe. niwe wakoze Jean Paul ijoro ryiza baje ibikiba no mu nzozi abasingiza ingoma nibo bahabwa ijambo rubanda rurarira w'amambu w'umutaka ab'intego bararira ntibakigeze imbere